Ya, reka noneho tugiye dukomeze na episode 129 bw'uko आज वो ushobora kuzavugisha ukuri. हमारा साथ देने को Ejo abari bafite ubwoba, arahindukiye hano abona hari ahantu hari akabati gafunguye. Bibutse uriya Parvati yahanyuze ahashyira ibiyobyabwenge, kubikora kugira ngo amagarike. वो paper जायल करवा दिए उसके Mbere niwe watumye ziriya mpapuro baziba. बाद अब चोरी से ड्रग्स रखवा दिए। Mu kano kanya rero ashobora kuba yanahishe. हमने उनकी इनफैक्ट हम चौंक गए थे। रेड के दौरान अर्जुन पूरी तरह हमारे सहायता कर रहा था। Wagira ngo arabizi yuko hari igitero gikomeye polisi yari igiye gutera hariya, ariko sinzi uburyo kari agapfunyika uburyo kavuye hariya, nta nubwo nzi n'aho kagiye. Bagambanye sasa byose birangiye bibacanze, bagiye gusubiranamo. Ngiye kari agapfunyika nagashyize mu cyumba cya Juni. Amafaranga yanyu ku ipera.com. Nababwiye ati website zemerewe kwishyura z'abasobanuzi, apana kuvuga ngo nabonye ngo website ngo iriho filime ngo ubwo ni iyanyu. Reka reka, website z'abasobanuzi zemerewe kwishyurwaho ni ebyiri mu gihugu: agasobanuyefilms.com ya Rocky ndetse na ku iperu.com ya Bingo Entertainment. Ibaze niba bishyura ifatabuguzi ku yindi website, nawe ukumva bari kuvuga kwiyamamariza ngo ku ipera.com. Ubwo se urumva yewe hari naho hantu uba uvuga ati umutekano w'ikarita yanjye, umutekano wa mobile money yanjye urarinzwe. Abo bandi natwe rero ntabwo tubazi, ntabwo tuzi ngo ni iz'abandi. Kwiba rero ntuzaturenganye. Ni ku ipera.com. Ishyura ifatabuguzi ry'amafaranga 900 ku cyumweru n'3,000 ku kwezi.